Ese ko wowe wahugiye mu kwireba ikije n'icyo kwireba? Ako se wowe giye ubacakiye ni ryari? Wese singiye nani igikoma nwe? Iyo byo kukagiteka se warucitse amaboko. Gara. Wagiye ucyatabura. Ese wowe kuje kwicara hano hano niho kwishuri? Ase kumbwira nabi, waretse ngo kugira ngo kwisabira akantu kamwe gusa. Akaye, karaba atari itabi ryagutwaye umutima kuva kera papa na mama washyize. Banshinze se wari kunyisunikishwa undi uhora abantu babuze? Yaba ntuzuye, ntabwo uje kunsaba ubufasha wagafatwa wibye. Ako se ndibi ushatse kuvuga yuko natangiye kumwitaga papa na mama batarashyize? Mwana ko kantu ubonazemo ntago ari neza. Wambwira ubwo busa bwawe nawe. Mva rero sister, kwa gatanu baranyirukanye, animateri yaranyirukanye. Tangije nyine kubana narakaye byatanje kubera yuko nawe yaramaze kunimbagura tangije mu kubita ikibana bizi nabo nabwira papa na mama banyica rwose urashaka mbikuvugire papa mva gicucuye cyapanutse ubwonko ntabwo ibyo nibyo nshaka kukubwira nagira ngo nkubwire mwana ujye kumbera umubyeyi ku ishuri uzi ko mbibwiye papa na mama banteka mu kandaje dore ko mfite n'inyama nyinshi ngufite inyama nyinshi gusa ufite niraba wakaraga ku mutima basi batuze ukanya bambwira nyine nk'uko nabikubwiye kare no kugira imbere ya nateri urambira umubyeyi yumusabira imbabazi ubu se ndabo umubyeyi nini sasa agiye ngofero ubundi wowe ndo wambare nta kintu ngareka mindira umwenda nza kigenda bana yati tese kwa ni materi ndiye kubaseriye nk'umubyeyi nuko twabivuganye Sister, ni tujyana mu rugo umenye kuri akaramba. Mistat. Yaba ntuze naguje kumfata ubufasha ugafatwa. Yaba ntuze naguje kunsa ubufasha. Ubufasha. Umva gicucuye nakiri byo.